ariko nyine nuko umwana yitawe n'ukuriyat kwa munzanye nyine narengeze mu basi mu mbabare narengeze ngo murambwiye ngo yikubise hasi mugabo tubabare rwose ari ibeshye kubera n'uburakari ku twumva ntabwo narakaye pe ahubwo ni ikibazo cy'umwana wawe basi se ubonye ameza ate mugabo ameza ate se umwana umura turimo kumwitaho umwana araza kumera neza nta kibazo ni uko rwose murakoze muhangayike cyane si byo yego yego si neza buriya arakanguka gusa si wumva ko abaganga bari kubikurikirana iyo akumva mutwe nta mahano yawe uzajya amahane no kwa muganga ese ko narengeze ngo arambwiye ngo umwana wanjye ngo ku buryo uzi umusimbo uri kumufata mu mashati ukamurya ndamuneze arya ndamuneze mama mutwe mama mutwe koyo we ndamuneze mama mwiza uramukikije ahubwo uyu muganga ari umwana mwiza kumuyita kuri simbi kuno muri kanya z'amasuzuma mama turi cyatu reka yazana tujye reka nzamugirire ahubwo se reka yereka maze ndi umugwanda ashatse ugiye byaye byo rushaka kugihuriza na agatoki bari kongeza ahubwo kwateza tukarune na gatoki ni tukarune ibyaye byo rushaka kugihuriza nta cyo za munsi se cyo ba ndi mu rwaye rwari hari ibyo dafite umugiye muri ano ngishye nacyo cyo gutamira umuntu aduke dusugira imbaraga niba wari urambiwe kundwaza koko iyo wigenda kugira ngo uhamagarire ashyambye umukobwa ko muhamagariye ikigo ariko bimashe wakabariye ukamva koko njyewe nabonaga urembye nta kindi kintu ndi bukore ni njye njyenyine wari uhari wagira ngo mbigenze ne koko nabonaga urembye ntamuhamagara umuvandimwe wanjye ntacyo mpfana nawe waramwimukiye ariko ni ukuri nta kundi kuntu nari kubigenza ubu se nari gukora iki umuntu wansize ku musozi akansiga ku gasi ahubwo simfi no kuvuga ngo namuhamagaye iyo bari hafi kuhagera ahubwo se hano nahageze hashize iminota hagera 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 ndeko ukuntu wansize ku muhanda ku gasozi we nakupanze none se nkubizi ko nari ndi byose byambaye nko bose nawe wabifitemo uruhare kugira ngo ndyame kuri ubu buriri nawe wabifitemo uruhare ahubwo ukagihamagara kiriya kintu kitagira roho kitagira umutima nari kubigenza gute koko nanjye nakoze nk'umuntu wari usigaye ndi njyenyine nari kubigira nte kwarurembye bagenda isi babone kwarurembye cyaki ntazi iki kigore cyarangiza bagafata umwana bakagenda ntazi niyo bona bagiye nkasigara ndi njyenyine cyo kurabiseruka niwe wakuzanye njye nabiseruka nacyo cyaraje giterera iyo nta kibazo kirimo nari ikintu bimbwiye rwose umuntu wese urwaye agomba kugera kwa muganga n'uburyo bwo kugera kwa muganga ukuntu wakwifasha ugahamagara cya kintazi muri murumuna wawe ubwo se ubona icyo ari murumuna wanjye ari ashyano ry'umukobwa none se ubwo wari kugwa muri nyakamwe ngaho ubwo ngubwo ni njye uri mu runda mbere se nabane se ubu ngubwo nari kubura kugwa no kugira ngo njye gushaka ukuntu wabona no kurya nabaga gushaka n'utubuto abaganga ko bambwiye ko ngomba kugushakira imbuto mu buryo bukomeye nko kugira ngo mpagare cya kintazi mansiga njyenyine basiga njyenyine rwose ni agahinda ariko nabwira ko navuye muri koma niba ari we mbese ko njye ageze cyane nende uri kunyumva ni tedi atari guhumeka ntabwo mbaze se ubu ninjye muganga muvandi ni njye ya tedi naje ibintu byose nagukoreye wambabariye kwa muganga ubwo se uri gushaka kwerekana iki
kwandika amakuru kubi byose ngo ari wowe n'uriya mugabo ugatinyuka nta n'isoni ukamugurishiriza inzu. Nawe wiruke ku mugabo n'umwana wundi mugabo mukuru wawe nuragize mumugurishiriza inzu mu mutego karubanda umuti ugiye n'ubite ku gasozi none ngo urimo urarira. Ibi byose mfite amakuru neza yuzuye yuko byose ari wowe n'uriya mugabo. Ose byakumariye iki urarira? Ose urarira agiye kibarira y'inzoka urarira nta nyambaro kuri iki? Ukuntu kuri kw'Imana yo nta kitagaruka ndi imbere y'Imana nge ndarenga biranze uburyo wagurishijwemo ntabyo no papa shema simuheruka sinzi ngana amahehe. Kwari ujeje kuri misi yose yo kurya ibye ukawangiza ukamuta ku gasozi ukagenda wari ugiye ugiye hehe? Ata nihanagure kuko ndikurira mu maso y'umwanzi kambwikane leta zanjye tuvugane wanashinja aka kanya ubu abasinziye sinzira nk'uko papa wari kuvuga ngo ndasinziye. Ndese naguhamagara guhimekera? Nange gupakira imyenda. Ndese ugiye he? Nsanze mama kwa muganga kugira ngo basi tugende tujye dusangire ingemo aho kugira ngo ngiye ngo umanga hanishwe n'inzara cyangwa se ngera mu nshuti zanjye. Nuse ubu aha ngaha ndi kumwe nawe mfashije. Ntacyo ngufashije? Nsize icyo gikapu ngamo. Ntabwo bishoboka. Shyira icyo gikapu ngamo. Ntabwo ntacyashyira ntabwo bishoboka. Ntabwo? Ntabwo bishoboka. Eh, buriya navuga kunyumva. Ororo murapakira. Usanze nyoko kwa muganga. Ndavuze gushyira igikapu aho ngaho mu nzu. Kiravuba se? Papa, navuze ngo ntabwo bishoboka. Nose ubu ndi gukora icyanga. Ntacyo uri gukora. Ndi gukora iki se? Ngambwira mu kuri ndimo ndakora iki hano? Afazari njye mu nshuti zanjye cyangwa nsange mama tugende tujye dusangira n'ibyo ngibyo by'umurwayi. None se tubigenze gute? Inzara ijye kunyicira aha ngaha. Kandi ugomba kumva rwose ntabwo ndi kubigusaba. Inzara irakwije. Usanze nyoko kwa muganga? Ndamusanze nyoko. Ariko uzi ko hari ikintu umaze kubona? Uzi ko cyagiye ntari ndi hano mbese mbibona? Byanze bikunze ko hari agakungu kabaye hagati ya mama wawe na so ukubyara ndetse nawe ubwawe, akaba ariyo mpamvu utakinyubaha. Ngo? Ngira ngo waje kumuteza kumwongerera ibikomere. Ubuse nk'ubungubu akawunsi akubona yabona kuri iki kimereye. Ndagira nkamenyesha ko yari umuvandimwe twaseri mu amazi. Ibyo wakwivugisha byose wakoze iki? Aho abavandimwe aziyongera nta munsi cyane gake wakoze iki? Vuga make. Ibi iki gikomere wamuteje urabona ko azapfa kuba Mariya ahubwo. Ahubwo gisohoka. Sohoka n'abarwaza babiri baba wifata nk'imbese fata nk'abatari mwata muvandimwe wanjye uri mwene roma ntitukuzi uri umva uraso ndagenda inshuti nziza kuruta umuvandimwe mwacwe mama kuko umaze kumubona ari intumbi namushyingo ariyo yatwara ntiwaze uje gushyingura none ariko we ntafuhaho kubanye wafata ubanza ubyumve neza nta n'umusaraba washinga wanze uje gushyingura ahubwo kugira ngo ubone kujyana ahubwo manze uje kumurangiza nta kindi siko ari umwose ari mudu mama utamitsiriwe nagira ngo nyine wamweretse yuko mwaryose sohoka muganga atanagusanga aha ngaha agasanga turi mu nzu nubwo nifashe uyu nguyu
bafashe bizamwe bakambi bandi bakambi turabavanda ariko nuko nyina wamweretse ngaho mu rwaza umurire mu rwaza umuro no dona nashonje kandi tete nawe wasigaje tete ngiyewe ndavuga nkigende rwaza umurire nyine reka njyaho wasigaje bitwaye wose wamusigiye iki bitwaye iki songa wabonye ndi kuri umuntu wanje ntanze mva namukanye bagaruka none kugira ngo rekoze bishoboka akanya ndabashe ahubwo atakubona ahubwo nsanga wagiye rwaza umuvandimwe wanje Esole, asta va fi bine. Va fi numit cum a cap sângă monumhavara. Sici, ha, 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 Ia vara nu capu, ia vara moni, vei ce? Ne coace mereu, ce nu ducu, ce jurul? Ce nu ești? Bana, ce vei jurul? Nu ești bana. Ce vei jurul? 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 Ce vei jurul?
maso yanjye gutya ngo nduhuze amaso muganga yambwiye ngo ubushakire tubu se n'icyamuka cyangwa kikagaruka kigasanga kiragaje turangiye kumwiyoga n'ibitabi kibyahoze kivuga amangambure none ni igihuhu yaje n'ibipantaro nta na kafanta nta na kashi ubu bwenge se arabukije yaje kiri kurira muri inete wagira ngo ni nubwo icyo kiri kuvuga haruguru ntawe ubikire dore ko kigira umuntu wacyuze nigisanga Martine wo mongane babagende ko kirambiye ngo ntago Martine ngo nubwo bigeze ngo n'iki se bibabwirwa n'iki cyane kubwira undi uri yaguri atekwa yahinduwe n'iki kugira ngo amere kuri ya koko urasajya amenya naho umwana wari giye abantu bibirarira bahinduka umwanya muto tedi yabaye kirana tedi kigari yamugize kigari yaramugura ngo yabaye tedi yari Therese ariko disi ntago ari we disi n'iki ni dosiye Nu, none ni gutumbira musanze nyuko kwa muganga urambira iki se genje ne kumva iki cyangwa ubuzima bwanje naravuze ko umuntu uzigera niri nyine avogera mama wanje cyangwa akavogera papa wanje nako ni inyamaswa akavuga amagambo nk'ayo ngaya mbabaza ntabwo nari Nu, meze neze urumva nambira gute niba wowe usigaye unyurira ukanyubahuka ese basigiye babyara wari uri hehe waba uzi uwambyaye icyo ari cyose uko muto ugira ikintu mubwira bigira ikintu na kimwe mubwira uzi umubano mama wambyaye afitanye
inyamaswa mbyara uwo mubano urawuze uri kumva uburemere bw'amagambo mbwiye wibaza impamvu si atigeze akubwira uwo ari we none yari kumubwira gute basi se mama wanjye w'umufata muto mama wawe mufata nk'umugore wanjye uretse gato mbanze nkubwire nta n'ibindi reka mbanze nkubwire papa ni ukuri ko imana urambabaje ntabwo nigeze ntekereza yuko mu bantu banjye ba hafi ari wowe ushobora gutinyuka kumbwira ayo magambo niba koko uzi icyo ndi cyo papa niba ubizi yuko ari